Kigiye. Yeah. Oh. Yeah. Kigeragezo we, kigeragezo we, nubwo turushya tuzatura nk'umusozi. Kigeragezo we, kigeragezo we, nubwo turushya tuzatura nk'umusozi. Hari igihe umuntu abaho ahangayitse, akifuza kwiyahura, nabyo bikanga, agatekereza ku inshuti ndetse n'abavandimwe batamuha igisubizo. Ariko iyo ugeze kwa Yesu, niwe wenyine wumva kurira. Ha, iyo misozi iri imbere yawe, humura, humura, Imana irayizi yose. Kigeragezo we, kigeragezo we, nubwo turushya nuzatura nk'imisozi. Kigeragezo we, kigeragezo we, nubwo turushya nuzatura nk'imisozi. Uhu, yeah. Nuzatura nk'imisozi. Ese ugira ngo, kigeragezo we, uri Jari? Oya, oya, nta nubwo uri mu Kigali, no ntabwo uri Cyavumu, oya, oya, nta nubwo uri Nyamununda, haha, ngo uzatura nk'iyo misozi. Uratuzunguza ukatuzengera, ariko bitinde bitebuke nuko kizashira. Oh. Kigeragezo we, kigeragezo we, nubwo turushya nuzatura nk'imisozi. Kigeragezo we, kigeragezo we, nubwo turushya nuzatura nk'imisozi. Tutu. Kigeragezo, ukomeje kwibeshya. Urafata, nutinya umwana, nutinya umukobwa, nutinya umusore, nutinya umumama, umupapa, utuzunguza ku isi bitandukanye. Aha Satani nawe ikigeragezo muribeshya. Iwacu sino dufite ahandi tuzaruhukira imiruho y'isi. Kigeragezo, kigeragezo, aha, kigeragezo. Muhumure abarira, muhumure abafite ibibazo, muhumure, Imana ntabwo yadutereranye. Muhumure, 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 Imana ntiyadutererana, ntiyabikora, ntiyabikura. Yuhu.